bayobozi b'inzego nkuru z'igihugu cyacu, abahagarariye ibihugu byanyu n'imiryango mpuzamahanga mu Rwanda, batumirwa mwese, inshuti z'u Rwanda n'Abanyarwanda bose, ndabashuhuje. Mwaramutse neza. Mbanje kubashimira kuba mwaje muri iyi nama y'igihugu y'umushyikirano ibaye inshuro ya 17. Ndashimira kandi mwese abari muri iki cyumba n'abari hirya no hino mu turere, kuri radiyo na televiziyo no ku mbuga nkoranyambaga, nabo bari buze gutanga ibitekerezo. Nk'uko bisabwa, nagira ngo mbanze mbabwire uko igihugu cyacu gihagaze. Ndabivuga mu ncamake, ariko nahera kubanza kubabwira ko gihagaze neza pe. Ntabwo guhagarara neza ari amahirwe gusa, wenda nayo yaba arimo. Guhagarara neza nabyo ni mwe mwese biturukaho. Buri wese afite uruhare rwe mu mirimo ashinzwe, mu buryo butandukanye. Dufite inshuti, dufite abo dukorana nabo, byaba ayandi mahanga cyangwa byaba abantu ku giti cyabo bafite ibyo bakorana n'u Rwanda. Naho ngaho niho bihera, nicyo gituma igihugu kuba gihagaze neza ariko bimeze. Iyo ntambwe rero tuba tumaze gutera igaragara, ibikwiye gutanga imbaraga zo gukomeza mu nzira nziza turimo, tugakora byinshi biruseho kandi nanone byiza, tugenda twubakira ku ntambwe tugezeho, dutera imbere. Abanyarwanda mbere na mbere dukwiye umutekano. Umutekano nanone niwo twubakiraho, niwo utuma buri wese ashobora gukora imirimo ye. Umutekano niwo utuma igihugu kiba nyabagendwa ku Banyarwanda ba nyiracyo, cyangwa se ku basura u Rwanda. Ndabivugira impamvu ebyiri za ngombwa.
impamvu ya mbere ni amateka yacu igihe kirekire yabuze mu mutekano, ndetse havamo n'ibindi byinshi byatumye abanyarwanda ubuzima bwabo igihugu cyose gihungabana kibura abacyo. Ibyo turifuza kubisiga inyuma yacu nk'amateka, ariko turifuza no kubivanamo imbaraga nanone zituma ko aho tugana nta byazagaruka bisa nk'iby'aho tuvuye. Iyo ni impamvu imwe. Impamvu ya kabiri ni uko mu bibazo tuba tugomba gukemura nanone buri gihe, buri mwaka, uko igihugu kigenda gitera intambwe kigana imbere, ntihabura ibigaragara ko nanone biba bishobora guhungabanya umutekano wacu, bikaba byadusubiza inyuma aho ngaho navugaga tugendera kure, tugenda dusiga inyuma yacu uko igihe gihita. Hari benshi, ntabwo ari benshi cyane, reka mpindure, ariko n'ibikorwa bya bake bibi bigaragara nk'aho ari byinshi. Abagerageza guhungabanya umutekano wacu, ibyo murabizi, tubimazemo nk'imyaka 2 ishize byongeye kugenda bigaragara, ariko nabyo navuga ko tubigerereye, tugenda tubizaho kandi nuko ngira ngo wenda nyine abantu bafite amatwi barabwirwa ntibumve, bafite amaso barerekwa ntibabone. Ngira ngo ibyo byari bikwiye kuba byumvwa na buri wese, byari bikwiye kuba bibonwa na buri wese, ko twagiye tubabwira ko ari uko bizagenda, uko byagenze niko bizagenda n'ubundi. Hari benshi mubona mu makuru baba bavuga, ariko hari na benshi mubona mu makuru nanone no kuri za televiziyo hano mu Rwanda berekanwa ko bafashwe bari muri ibyo ngibyo. Ababa batagize amahirwe yo gufatwa nabwo ubwo nibo baba bahisemo aho bajya. Ubundi twebwe twahamagariye abanyarwanda aho bari hose, uko baba batekereza kose, icyo bifuza icyo ari cyo cyose, bataha bakaza mu gihugu cyabo twese dusangiye. Niba ari impaka tukajya impaka, niba ari uburenganzira bumva bafite bifuza kugezwaho, ibyo nabyo bikaganirwa tukareba icyakorwa. Niko bimeze ubwo by'umutekano, kandi navuga ko byagenze neza kubera ubufatanye bw'abanyagihugu, abaturage mbere na mbere bakeneye umutekano babigiramo uruhare runini. Nagira ngo mbashimire bafatanyije n'inzego z'umutekano n'izindi.
n'abashinzwe kurinda ubusugire bw'igihugu cyacu. Ibyo ntawabigira icyo abinenga, byarakozwe ku buryo bushimishije, ahubwo rimwe na rimwe ntitubagezaho ibyo bakoresha uko bikwiye. Ariko no mu muco wacu dusanzwe tuzi, twize gukoresha bike dufite dutunze tukagera kuri byinshi biba bikeneye gukorwa. Uwo nawo ni umuco w'igihugu cyacu w'Abanyarwanda, kwishakamo amikoro bikeya tukabibyaza umusaruro munini, ndetse ubundi utangana n'ibyo biba bikenewe. Ibindi mu buryo bw'igihugu cyacu uko bimeze, mvuye ku by'umutekano, nagira ngo ndaza kuvuga ku bibazo bimwe, hanyuma mvuge no ku bindi bijyanye n'imikorere yo kugira ngo duhangane n'ibyo bibazo tubishakire umuti. Ngira ngo nta utazi ibimaze igihe bibonwa bivugwa, ariko abantu bamwe bashobora kuvuga uko bishakiye batumva neza n'ikibazo icyo ari cyo. Abanyarwanda bamaze igihe bahura n'ibiza kubera muri iyi minsi ibijyanye n'ikirere, n'imvura igwa nyinshi n'ibindi bihutaza abantu. Muri uko guhutaza abantu harimo abantu b'ingeri zitandukanye. Bishobora guhutaza abantu batuye aho bakwiriye kuba batuye, n'ubundi hagenewe guturwa. Bishobora no guhutaza abantu batuye aho badakwiriye kuba batuye, ndetse ibyo nibyo bigorana kurusha. Muri ibi bihe by'imvura, iyo imvura iguye ari nyinshi hakaza imyuzure, urumva ko uwo biheraho ari uri mu gishanga, ari uri mu nkombe, birumvikana. Ariko n'ubundi igishanga ntabwo gikwiye kuba gituwemo, ntabwo igishanga giturwamo. Tumaze imyaka itari mike bivugwa, nta bantu bakwiriye kuba batura mu gishanga, mu bishanga. Abandi batuye mu manegeka, nabyo iyo bigaragara ko muri ayo manegeka imvura nigwa nyinshi nk'uko igenderwa cyangwa yaguye, bikagaragara ko abantu bazahutazwa, bazabura ubuzima bwabo, bazabura ibyabo, ubundi abo bantu barimurwa bagashyirwa ahandi, ntibakwiye kuba bahatuye. Urumva rero ko ibyago dufite, ibyo biza biraza bigahitana abatuye aho bakwiriye kuba batuye hazima, bigahitana na ba bandi badakwiriye kuba batuye aho bibasanga.
ariko bose ni abanyarwanda, ni abacu, turabashinzwe. Abanyarwanda n'abantu bacu, imiryango yacu. Iki kibazo rero kizakemuka gite? Kuko kimaze igihe kinini, kimaze igihe kirekire kivugwa, gisubirwamo, ndetse rimwe kutagikemura bikumvikana. Abantu bakubwira ngo kugira ngo tugikemure ni ukuzimura abantu tukabashyiraho bakwiye kuba batuye. Kujya kubimura bishaka amikoro yabo bafite, abenshi badafite, cyangwa se leta igashyiramo uburyo ifasha kugira ngo bimuke bajye aho bakwiye kuba batuye. Byombi rero ntabwo bikorwa neza uko biba bikwiye. Umuntu agirira ibyago mu gishanga, cyangwa ajya kwimurwa mu gishanga kuko akwiye kuba atariho atuye. Icya mbere akakubwira ngo aho ngaho atuye mu gishanga barahamuhaye, yahawe n'inzego z'ubuyobozi. Abenshi muri hano mwebwe bikitwa ko mwahaye abantu ibishanga kujya kubituramo. Wajya kumuvanamo umutwara ahandi akakubwira ko adashaka kuhava kubera ko yahahawe. Cyangwa se akakubwira ko niba ugiye kuhamuvana ugomba kumwishyura. Ndagira ngo twumvikanire aho ngaho. Muri mwebwe abayobozi bari hano, ujya gutanga igishanga guturwamo abihera hehe? Igishanga ni icyande. Igishanga gikwiye kuba gikoreshwa iki? Ujya gutanga ibyo bishanga ngo abantu babiturwemo bahera he? Ndashaka ko tuza kubiganira tukabyumva. Ujya kuvanwamo rero akavuga ngo barahampaye cyangwa n'ahanjye, murabanza munyishyure. Barakwishyurira ibitari ibyawe gute? Barakwishyurira ibyo wakoze bidakwiriye kuba bikorwa gute? Barabikwishyurira gute? Uragiye wubatse mu muhanda, baza kugusenyera uti muranyishyura. Barakwishyura se warukwiye kuba uri mu muhanda? Warukwiye kuba wubaka mu muhanda? Ariko noneho ibyo wenda ni ku ruhande rw'abo tuvuga basanzwe aho ngaho, amafuti yabo, ibyo bakoze bidahwitse. Ariko noneho akarere kadafite umuyobozi ni akahe? Imirenge, utugari, aho abayobozi bataba ni hehe? Niba abo bayobozi bahari ahantu hose, umuntu araza akubaka mu gishanga akarangiza agaturamo, ubibona bikarinda birangira ku buryo ejo bazaza kumubwira ngo imuka ati nimunyishyure. Uwo umuyobozi aba akora iki? Aba ayobora ibiki? Cyangwa se niba uriya muturage yavuze ngo yarahahawe, agomba kuba yarahahawe n'ubuyobozi. Ubwo buyobozi bwahamuhaye bute?
iyo bamuha ahandi hantu, iyo bamushakira ahandi hantu hazima akaba ariho bamuha, bajya kumuha mu gishanga kubera iki? Reka ndangize rero ku kintu kimwe kuri ibyo ngibyo. Ibyo mbona biri mu binyamakuru ahantu hose, hari ibintu ngira ngo nka bitatu. Hambere cyari ukunenga abo bayobozi ariko noneho bikaba bose, biraza kuba bose. Ndabisobanura, abayobozi bose nuko abantu baragiye barasenyewe, nibyo bakwiye kuba bavanwaho bari badakwiriye kuba bari, ariko ababikoze cyangwa ababiyoboye barimo n'abaminisitiri barakora ibintu sinumva impamvu batumva ko bakwiriye kuba bagasobanurira abo babikorera, bagasobanurira n'abandi babibona kugira ngo bumve igikorwa icyo ari cyo. Babuzwa n'iki kubisobanura? Abayobozi mubuzwa n'iki gusobanura ibintu nk'ibyo? Biba bifite ingaruka, kuko bifite ingaruka ku bantu, bifite n'ingaruka ku bantu benshi, ntabwo ari bakeya. Byarangiza rero bikajyamo politike, bikajyamo amarangamutima, bikajyamo mu by'ukuri bigashobora no kuba byaduhungabanyiriza umutekano twari dufite. Kuki mwakora ibintu mutyo? Ikibazo cyo gusobanura ibyo mukora kandi biba biri ku mugaragaro ngo byumvikane impamvu bikora, byaba ari iki? Habuze iki? Ibyo nabyo birashaka mikoro angana iki? Ko bishaka kubitekereza gusa ukabisobanura. Icya kabiri, abo bantu mu by'ukuri ikibanza uko bimurwa kwa mbere, ikibanza kuhabimura nta nubwo ari ubuyobozi nk'ubwo navugaga, ibyo n'ibindi. Babanza kwimurwa n'ibiza, bimurwa n'imyuzure, bimurwa n'ubutaka bugenda bukabatwara. Ni ukuvuga rero ngo hari abantu b'ingeri ebyiri. Imwe ni abantu bakwiriye kwimuka cyangwa kwimurwa, ariko bari bafite ibyangombwa kandi bari batuye ahantu ubundi hakwiye guturwa, ariko hafite ibibazo runaka. Abo ngabo nibyo bahabwa indishyi, compensation. Niko bigenda, murabibara mukareba nabyo ku buryo ari ugufasha kurusha ikindi icyo ari cyo cyose. Naho ubundi niyo habarekeye ahubwo bitoke ngaho hagumye, imvura zizabura kuhamuvana, cyangwa imisozi iriduka hari uyifiteho ubushobozi. Twebwe tubuze imisozi ishaka kuriduka. Ushobora kwanga kuhava ukahavanwa n'ibyo ngibyo, uzabyishyuza se? Uzabwira imvura ngo iguhe indishyi? Ariko kubera ko ubuyobozi, leta iba ifite inshingano ku banyagihugu, tugomba gushaka uburyo dushyira ibintu uko bikwiye. Hari bandi rero nabo badakwiriye kuba bagira ikintu banavuga ngo nimunyishyure. Bakwishyure uri ahantu udakwiriye kuba uri, wagiye ku buryo butari bunyuranyije n'amategeko. Nubwo hari abayobozi barikwiye kuba bahari, barabishyize mu buryo ntibabikore, cyangwa se bakaba baranahatanze badakwiriye kuhatanga.
ibyo nabyo ntabwo bikemura icyo kibazo muri ubwo buryo. icyo bivuze n'abo ngabo nabo ku buryo dufite inshingano ku banyagihugu bacu, turabafasha ushaka uko twabatera inkunga bakajya aho bakwiriye kuba bari, bakabaho bakwiriye kuba bari, bagatura aho bakwiye kuba batura. ibyo nabyo ni inshingano yacu, ntabwo wavuga gusa ngo wowe wagiye aha mu gishanga genda ugwe aho uguye. ntabwo ariko bigenda. leta nayo abo ngabo irabafasha. ariko icyo nshaka kugarukaho ni ubuyobozi bwa mbere nimusobanurira abantu. cya kabiri, iyo bakora ibintu bidakwiriye kuba bikorwa ntawubabuza, murarebera cyangwa se mukanabibahera n'uburenganzira kugira ngo babikore kandi bidakwiye kuba bikorwa. izo mpaka rero zirumvikana, ubundi zikwiye gukemuka ku buryo abayobozi bakwiriye kumva inshingano yabo akaba ari bo bakayuzuza. naho abandi basakuza mureke kuvana abantu mwikora ku bantu, abo ngabo bazategereza igihe cyabo bazabikora uko babyumva. niba abanyarwanda babemereye bakabaha kuba ari bo babayobora, icyo gihe bazabikora uko babyumva nyine. ingaruka zabyo za buri kintu ababigizemo uruhare barazirengera. rero natwe reka twirengere ingaruka z'ibi bikorwa cyangwa se ibyo tudakora bivamo abantu guhungabanya ubuzima bwabo, bimurwa, bavanwa aho batari bakwiye kuba bari, bavanwa aho bari bakwiye kuba bari. ariko byose bikwiye kuba bifite impamvu, kandi iyo mpamvu igasobanurwa, abo baturage babirimo bakagira uko babyumva kandi n'uko bafashwa. reka icyo nacyo ngishyira uruhande, ngende ku bindi. amajyambere yose tugeraho, ibikorwa nagiye mvuga, navuze bishingira ku mutekano, navuze kubishingira ku bayobozi gukora ibikorwa bikwiriye kuba ari bizima n'ibindi. ndagenda ngera ku bindi bitandukanye bijyanye, reka tuvuge muri iyi minsi, nabyo ntabwo ari muri iyi minsi, ni ibigaragara by'igipimo ku isi. erega intambwe ya mbere tumaze gutera ishimishije ni uko mu buzima bw'igihugu bwacu u Rwanda, ibyo rukora cyangwa ibyo rugeraho bisigaye bipimirwa ku rwego rw'isi. ntabwo bikiri bya bindi byo kuzunguruka hagati aha ngaha gusa. abantu bakiruka hagati aha bakazenguruka, bagezeho bakazengerezwa bakicara hasi. ntabwo ariko bikimeze. icyo mvuga ni iki:
mwarabonye muri iyi minsi ibijyanye n'uburinganire, abagore n'abagabo ku isi yose, mu bihugu 140 nyinshi cyane. Muri mu ba mbere 10 ku isi. Mu by'ukuri hari aho bagera ngira ngo abantu bakarambirwa u Rwanda bagashaka kurugabanyiriza aho rukwiye kuba ruri. Ubundi dukwiye kuba turi mu ba mbere 5, ariko badushyize mu ba mbere 10, nabyo turabyemeye. Ariko kugira ngo dukomeze dutere imbere tujye no mu ba mbere 10, mu ba mbere 5 haracyari akazi dushobora gukora, ntacyo kutwibutsa ko hari akazi kagomba gukorwa tukagakora, sibyo? Kuko ubundi ngira ngo twari aba 6, dusigaye turi 9, ariko 6 n'9 ni mu ba mbere 10. Ariko birashoboka ko twakomeza. Nagira ngo rero cya mbere byumvikane ko iyo politiki tumazemo imyaka twayikoze tuyemera, twumva akamaro kayo, kandi biragaragara nyine ko ifite umusaruro, kandi bigaragarira n'abandi ku bipimo bakoresha ko iyo politiki ikora. Ibyo rero nabibashimira. Ariko dukore n'ibindi, tuzamuke tuve mu ba mbere 10 nyine tugere mu ba mbere 5. Hari akazi ko gukora kenshi, sibyo? Abadamu rero dufatanije n'abagabo, ariko abadamu bamaze kugera aho bagera, mwongeremo vitesi, dufatanye, ari muri bizinesi, ari mu buyobozi, hariho hose, ubutabera, abashinzwe umutekano, abashinzwe byose, mube muhari. Nifuza rimwe ko uyu mwanya mwampaye ubukurikira buzatwarwa n'umugore nyirayo. Abagabo bari hano niba ndi bubakire simbizi. Ariko ubwo nabo bashobora kuba ari ibyo bashaka. Ibyo ni byiza rero, dukomeze ndetse no kuri ibyo doing business, ease of doing business, nabyo mwabonye ko duhora turi mu ba mbere. Aba kabiri muri Afurika, sinzi n'impamvu tutaba aba mbere. Aba 30 ngira ngo n'8 cyangwa n'ibindi nk'ibyo, ariko mu bihugu 140 ingahe none byinshi cyane. Bisa tekinikali bisa nk'aho twasubiye inyuma, ariko nabyo nagerageje gushaka impamvu twasubiye inyuma, usanga tutari dukwiye kuba dusubira inyuma mu by'ukuri, ahubwo dutera ive imbere. Dukwiye kuba aba mbere cyangwa
tuva kuri 29 twahozeho tukajya muri nibura nka 20 cyangwa mbere yaho. Ariko impamvu nanone ni nka yindi navuzeho, ndabivuga nihuta rimwe na rimwe, nta nubwo ari ngombwa gusemura, ariko icyo nashakaga kuvuga icyo nahereyeho mvuga, hari abagera bakavuga bati ariko Rwanda nayo irarambiranye guhoriza imbere. Impamvu mbivuga ni uko muzi ikintu bita hari uguhindura, tuvuye ukina nk'umupira, abakina umupira, umupira ugira amategeko ukurikiza. Umupira w'amaguru, ukina umupira w'amaguru, iyo ufashe umupira n'intoki baragusifura, ntabwo byemewe. Na rifuri n'abakinnyi baba babizi. Ntabwo rero wagera mu kibuga muziranye ku mategeko akoreshwa muyumva mwese, ngo ahindukire mu kibuga muriho mukina umupira. Umuntu akinishe intoki umupira w'amaguru, atsinda igitego, hanyuma bakibare, nubaza rifuri atari ko byaraye bihindutse nijoro, cyangwa ati byahindutse tugeze hano mu kibuga. Niko byagenze rero tujya gusubira inyuma, kuko hari ibintu bimwe the rules of the game changed while the game was going on. Batabanje kubwira abantu ngo ibi nibyo ibyo batubwiye byose byitonderwa, twarabikurikije. Hanyuma bagiye gutanga raporo batubwira ko hari ibyo tutujuje, ariko bitari biri mu byari bikwiye gukurikizwa. Ndetse ukabona uko byakozwe, ukumva hari uwo byari bigamije gusubiza inyuma n'undi bigamije gushyira imbere. Ariko ibyo reka two kubitindaho, nagira ngo mujye mumenya gusa twebwe nk'u Rwanda na geography yacu n'amateka yacu n'iki, murabizi hari umuyobozi wigeze kuvuga ngo aho abandi bagenda gusa ku buryo busanzwe, twebwe dusabwa kwiruka. Yes. Aho bundi abantu bagenda mu buryo busanzwe, iyo utirutse wowe kakubaho. Nuko rero ndashaka kuvuga gusa ko dukwiriye kujya twibuka icyo ngicyo, tugasigamo. Niba tuvuga ko dushaka kugera ku 8% ku bijyanye n'ubukungu, mujye mwibuka ko ahubwo buriya tuba dukwiriye kugera ku 10%, kubera ko ibibazo byacu bitandukanye bifite ukundi biteye. Ubukungu bwacu bukomeje kuzamuka buri mwaka. N'uyu mwaka dusoza, ndetse urimo kandi noneho ubukungu bwabo
bwacu muri uyu mwaka ho bwazamutse cyane ahubwo bidasanzwe, ahubwo bikaba binatangaje kuko byarazamutse byarihuse kandi ahubwo duhanganye n'ibibazo bitari bike, ibibazo ku mipaka, ahantu hose, umutekano muke, n'ibindi byinshi, ariko biragaragara ko ubukungu bwacu bwazamutse, ingengo y'imari y'igihugu cyacu ubu 84% iva muri twe. Mirongo 84% birerekana ko hari akazi kenshi kamaze gukorwa, rero umuntu yabibashimira, ariko turashaka gukomeza kuko bwa 80% ni byiza ariko ntibihagije, ndetse ubukungu bushobora nisigiyemo ntashatse gukabya, umwaka uzarangira dushobora muri uyu mwaka twaragejeje ku 8.5%, nta handi biri ku isi, cyangwa se ariko ubwo kuri twe n'imiterere y'igihugu cyacu, navuze amateka, navuze na geography, byose bifite uko bitwafekitinga, bifite ingaruka bitugiraho. Ibyo bije bishimishije ni byiza, turabyishimira, ariko ntibihagije. Bya bindi navugaga, aho abandi bagenda ku buryo busanzwe, twe tugomba kwiruka kugira ngo tubeho, tugomba kwiruka bidasanzwe, gukora bidasanzwe, iyo urangayeho gato biraguhitana. Turakomeza rero, turifuza gukomeza gutera imbere, hari imihanda, amashanyarazi agenda agezwa ku baturage, umubare uragenda uzamuka, niko bikwiye, niko tubyifuza, niko dukwiye gukomeza izo mbaraga. Ubuhinzi nabwo bukomeje kuba inkingi ikomeye y'ubukungu bw'igihugu cyacu, buratera imbere, burakura, birashimishije, turashaka gukora ibirenze, nanone ntabwo bihagije, tugomba gukora birenze ibyo ngibyo. Abahinzi, aborozi, ni ngombwa ko bagomba kwegerezwa ibyangombwa bisanzwe kugira ngo umusaruro ukomeze uzamuke. Muribuka dutangira icyerekezo cya 2020, u Rwanda aho rwari ruri ku bintu byinshi. Ubu dufite indege zitwara abantu, kandi abantu barazuzura, ntabwo ari indege ziri neza gusa. Turubaka ibibuga by'indege, hari ikibuga kiriho kizamuka ku Bugesera giteye intambwe ndende, kugira ngo nabyo abantu barabibasobanuriye, mwagiye mubibona. Ibyo byose birajyana no gukura kw'igihugu n'ubukungu no gutera imbere. Dukwiye gukora ibishoboka byose gukomeza kubishyigikira ibikorwa nk'ibyo. Hari n'ahakorerwa za siporo, imyidagaduro, naho murabibona ko bitera imbere. Ibikorwa remezo, abashinzwe siporo n'abayikora
nabyo bigenda biteza igihugu imbere, nabyo birazamuka byihuta, nabyo turashaka gukomeza kubiteza imbere. Abadusura, gushishikariza abantu badusura basura u Rwanda, ariyo Visit Rwanda, ngira ngo murayibona hose no hanze no mu mahanga. Hari abantu mujya mubona bambaye amashati yanditseho. Biriya kandi bifite umusaruro rero, niba mutari mubizi. Hari abatabizi, ariko ngira ngo abanyarwanda benshi bamaze kubona ko bifite umusaruro kandi uragaragara henshi hirya no hino. U Rwanda rurasurwa, rumeze neza, n'ibindi bikorwa bijyanye n'uburezi. Rero uburezi atera imbere, ariko birashaka ko dushyiramo imbaraga nyinshi zindi. Cyagenda biratera imbere ariko buhoro, ntabwo turagenda nyine nka kwa kundi, ntabwo twiruka. Dukwiriye kongera intambwe mu burezi, ntibibe umubare gusa w'abana biga. Ibyo nibyo birashimishije ko buri mwana wese ukwiye kuba yiga, ukwiye kuba abona ishuri yiga, ariko noneho n'uburezi ko buteye, imiterere yabwo myiza bikwiriye kuzamurwa byihuta. Nabyo hari ibikoresho, hari aho bigira, ari ibikoresho, ari uburyo bwo kwiga, ari ibyo biga. Ibyo byose bikwiriye gushyirwamo imbaraga. Ntabwo kandi bishyirwamo imbaraga na minisiteri zibishinzwe gusa, biba bikwiye gushyirwamo imbaraga na twese tugashyigikira izo minisiteri zishinzwe ibintu bitandukanye, harimo n'iby'uburezi. Abana bacu kuko ibihe biri imbere bigizwe n'ubumenyi no kumenya no kwiga birimo ikoranabuhanga n'ibindi. Nibyo dukwiriye kuba tuganamo kandi twihutisha, bigatuma abanyarwanda bagira ubushobozi bwo gupiganwa ku isi, ku masoko, aho ariho hose. N'aho bigenda neza, ubu bikaba byatuburwa inshuro nyinshi, bigashobora kugenda neza. U Rwanda rugenda rujya hamwe n'ibindi bihugu, ari mu karere, ari muri Afurika, kugira ngo twiteze imbere buri gihugu, ariko cyane cyane dufatanije, kubera ko intara ya Afurika yasigaye inyuma cyane muri byinshi. Ntabwo ariko bikwiriye kuba bimeze, kandi ntabwo byahinduka tudafatanije, tudashyize imbaraga zacu hamwe ngo dukore ibishoboka byose kugira ngo dutere imbere, kandi u Rwanda narwo rubifitemo uruhare. Ubwo rero birumvikana ko inkunga yanyu ikeneye ya buri munsi. Ngira ngo na politiki y'ububanyi n'amahanga igenda inozwa kandi igira imbaraga, hagenda havamo n'inyungu, umusaruro muri ibyo byose bikorwa. Nabyo turakomeza kubiteza imbere. Ibyo byose rero tuzabigeraho ari uko dukomeza guhindura imyumvire yacu ndetse n'imikorere yacu. Hari umuco ukiriho kugeza n'ubu, wari uriho imyaka 10 ishize, 15 ishize, 20 ishize, n'uwo muco uracyahari.
umuco urimo, ariko nagira ngo mbwire abatoya bari hano, abakobwa n'abahungu, bagenda babyiruka, bagenda bafata umwanya wabo kandi bakwiye mu gihugu cyacu, mu bikorwa bitandukanye, mu nzego zitandukanye. mudufashe kuri iyo myumvire nshaka kuvuga, ntizabamire ngo namwe mube nkatwe, muzabyange, kubera ko naho muba mujya henshi ku isi, mwiga, mukora, mugira mute, nimugaruka hano ntimukabe mugasubire aho mwaturutse, ntimugasubire muri ba bandi abantu bakora nagize ngo, bashinzwe ikintu arajya gukora nagize ngo, wagize ngo iki? Wacyumvaga, kora ikikwiriye gukora, wagikoze, cyangwa niyo waba wakoze ikosa ejo ukarivanamo isomo ukabihindura, ariko ukakora ukajya, ariko nagize ngo, cyangwa natinye ngo. bosi yakoze ikosa, none se iyo bosi yakoze ikosa bigenda bite? Ureba hirya. Umuntu yaba yavuze ikintu uko kiri kandi kidakwiriye kuba gikorwa gutyo, bati yareganye, kanaka araregana. Kuregana ni iki? Iyo werekanye ikintu kidakwiriye kuba gikorwa, ukavuga ko, ukabwira ndetse ubuza n'ugiye kugikora kutagikora, cyangwa nyine bikamenyekana ko ikosa ryabaye ryaturutse ku kanaka wakoze arya, ubwo harimo, ntabwo ndabyumva neza gituma bigenda bigaruka mu mico. Abo mvuga rero b'imyaka, mpere kuri 20 ngeze kuri 30, yegera 40. Iyo ugeze muri 40 utarahindutse kaba kabaye. Reka mbanze nkangurire mwebwe, mugerageze mubanze mu byanjye, mwumve ko atariho siho mukwiriye kuba muri, ntimuzajyeyo, ntabwo ariko ibintu bihora bishakisha impamvu utakora ikintu, aho gushakisha impamvu ukwiriye kuba ugikora. Ikintu gikwiye kuba gikorwa, ikintu cyumvikana ko aricyo gikwiriye kuba gikorwa, umuntu akabanza amubwira, ariko ibi bintu ni uko byitondera, wabanje kwemera ko bikwiriye gukorwa. Niba wabyemeye, niba ariko bikwiriye, ibindi by'impamvu ariko mwitonde, kanaka atabumva nabi, kugira ngo ugiye muri kanaka kumva nawe uramushakaho iki? Wakoze ibyo ukora, kuri ibyo ukora, naho gushaka ariko urareba. Abandi rero muri leta bati budgeti, bati niyo atari ikintu gishaka budgeti, bakubwira ko ari budgeti. Ubwo iyo bazanyemo budgeti ni ukukubwira ngo itonde, genda buhoro. Cyangwa batereka inama ikaba cyangwa bakakubwira ati komiti, kandi dushyireho komiti. Ikintu cyumvikana ukwiriye kubukora, ukabona inyungu, ukabona ibivamo, byaba ari n'ikosa, kuko n'ayo makomiti ntabarinda gukora amakosa. Niyo wabanza ukakinyuza muri komiti, ntabwo kikubuza gukora ikosa, ahubwo buriya impamvu ze ariyo, buriya ni ukwihisha.
ni ukuvuga ngo aho kugira ngo bize kubajye byitirirwe rusange komite, ubwo wihishe inyuma ya komite wo kugira icyo ukora, ariko bikanga bikaza ukabibuza abantu bagakomeza mubikundamo iki, birimo iki, mubivanamo iki, amafaranga avamo angana iki. umuco buri munsi ibintu byo ukabaza umuntu ikintu, witwa nde cyangwa ugiye he, akabanza akavuga turareba ati akabanza akakubwira amakuru menshi, ariko jyewe nakubaje izina ryawe, mbwira izina ryawe period, naho iby'uko amateka y'uko bakwise aho byaturutse ntabwo ari byo nabajije. Nabajije witwa nde, usubiza uti nitwa kanaka. Urajya he? Ndajya aha. Urajya gukora iki? Ndajya kugira nde. Kubera iki? Kubera impamvu. Naho ibindi ntabwo, kandi ntawe ndumva wahutajwe no gukora ikintu cyangwa kugikora ko gikwiye. Ntawe ndumva n'ubu, ntawe ndumva wahutajwe no kubwira umuntu ati wowe kuki wagize utya kandi atari ko bikwiye. Hutajwe n'uwo bita bosi kubera ko wamubwiye utari ko ngo umuhe nibura igitekerezo cyawe, uvuga uti tugeze dutya nibwo ibintu mbona dukora byagenda neza. Ariko ko kubaha bimeze bityo ntabwo bijyanye n'uko dukwiriye kuba duteye, n'uko dukwiriye kuba dukora. Nta n'ikirimo kubaha gusa bikora amafuti cyangwa bitagira icyo bikora, biri empty, is nothing. Kubaha turabivanamo iki? Jya wibaza uti ariko ibi ngibi turabivanamo iki? Kandi ushobora kuba straight to the point kandi ukabikora politely. You can be firm politely and you get results. Nizo dushaka. Of course, process to the results zifite icyo iyo process ifite icyo imaze, ifite uko igenda, ifite ibyo wubahiriza, ariko ntabwo wajyaho ngo wiziringe mu nzira gusa aba ariho ushyira uburemere, ibyajyaga kuva mu byo wakoraga aba ari byo gushyira hasi. Ubundi nayo mfite byinshi byo kubabwira, ariko reka no kurambirana, turagumya tubishakira umwanya no mu bindi biganiro biri buze, turaza kubishakira umwanya tugenda tugira ibyo tuvuga. Ariko uyu mushyikirano wa 17 icyo ukwiriye kuba uvuze ntabwo ari inzego za leta, ntabwo ari twese gusa dusuzuma ibyo dukora n'imikoranire n'aho tuvuye n'aho tugeze. Nagira ngo muri uyu mwanya nk'uyu n'umuntu wese uri hano ku giti cye ajya aboneraho umwanya wo kwibaza, atari kujyewe mu rugendo rwanjye nk'umuntu kandi utanga inkunga muri ibi bya rusange byose, njye mvuye he, ngeze he, narushaho nte gukora ibirenze ibyo nakoraga, narushaho nte kugira ngo umusaruro wa twese utubuke kandi harimo n'uruhare rwanjye narwo rwiyongere. Bityo niko igihugu cyacu gishobora kubaho. Ubwo ndagira ngo mbifurize kandi umunsi mwiza,
ibiganiro byiza, iby'umwaka mwiza bifite umwanya wabyo, nzaba mbibifuriza nabyo. Murakoze cyane.